Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itore ndamutsa rya Arabie ryabategura igice cya kabiri cy'umukino witwa Ubambisi ntakurura. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Nyamuneka mwana w'umuntu Ubambisi ntakurura. Buryo isi n'iminsi ntimujya inama bikujyana iyo bishaka. Nuhirwa nabyo ntukabure kwigengesera ntukihe guhemuka. Kuko burya bucya bihinduka uwahekwa agakigenza ugasanga umusanze waramuhemukiye. Nimukurikira umukino. Nari nkuzaniye icyayi tete. Nta cyayi cyawe nshaka. Se ko nta mukozi dufite mama wakaba adahari uricisha inzara urwaye bigende sinzongeye kumva uvuga ngo ndarwaye kuko nta indi ndwara ndwaye atari wowe ariko narumiwe njyewe se nagukoreye iki ku buryo uvuga ko ndwaye koko tete umva niba udashaka icyayi bimbwire nifitiye byinshi byo gukora urumva ikindi ndashaka kujya kwigira amategeko y'umuhanda uranyoriye aka Uranyoriye ngo ndushe amashuri. Urandenganya mugenzi wanjye singucyuriye. Ibyumva bihuriye koko nibyo mvuze. Akacu ndakwanga ariko. Ariko se tete ariko turabavandimwe nyangira iki? Icyambere nturabavandimwe kuko wavutse wenyine nta muvandimwe ugira. Nakubajije ngo nyangira iki? Nabura nkwangira iki? Nkwangira ko papa gukunda kurushwa dukunda aritwe yabyaye. Nkwangira ko natsindwaga mu ishuri watsinze papa kantunganya nkwangira ko mu ishuri abantu bose bagukundaga bavuga ko uri mwiza kandi utari mwiza habe na gato ariko tete usko wagira ngo uri umwana umukobwa w'imyaka ingahe uravuga amagambo nk'aya akacu byumve singukunda kuko nyoko ntigeza akunda mama kandi guhora wigaragaza neza imbere ya papa akakwizera bigiye kurangira aha ibitutsi byose natutswe natsinzwe ugomba kubyishyura nirwaje umutwe udakira kubera wowe wakagoryiwe kuko wandushaga amanota ntatahanga tuko akuri urandenganya tete nturenganya waje unsuzugura ngo ndi umwana nakwindinga ngo dusubiremo amasomo ukabyanga ugiye gushaka inshuti ushaka izibirara zitiga ubwo urumva wari kuzatsinda ute ko icyo nkubwiye cyo nuko nzagaragaza uwo uriwe bidatinza ka uzamenyekana nange iminsi ndayibarira ku ntoki do nkava hano muri uru rugo rwanyu kandi nimbona nduvuyemo sinzarugarukamo noneho wemeye ko ari urwacu se ntukigenda uvuga ko ari urwa so na nyoko ababyeyi banjye bafashe hasi tete bafashe hasi njyana ibyo byahe byawe ntawamenya icyo uba wabishyizemo intore agatege ndaza kwitekera icyanjye ubwo sinamenye ko bagitekara mukobwa nk'umutazi no gushyushya amazi ibyo uvuze ibivuga mama giharise yakureze nabi nako ndamurenganya azi ko afite umukobwa kandi ari biri hanze uranutse ngo ndi ikimaraka uranutse urashaka umwanya wo kukubwira kuko ubu turi hano twenyine tete nta mukozi abana bato bagiye ku ishuri kandi sinagutuka bumva mama wawe yagiye ku kazi maruma ari safari kurugutura rero kurugutura nkubwire kuko nshobora kutazabona undi mwanya sohokera mu cyumba wakagoryi ndabizi ndakagoryi ariko mu bugoryi bwanjye wanyibiye amakayi nanditsemo note kenshi nibimbuze gutsinda ngo mbe uwa mbere uze mu banyuma igihe twari tukigana naho ngusigiye tutakigana wakoze uko ushoboye ngo ntsindwe nabyo wabonye zibaho nakomeje gutsinda mva nkubwire wataye umwanya wawe aho kwigukira gucura imigambi yo kungirira nabi igapfuba kubera ko mfite imana nyamara njye naguhishiriye kenshi we inshuro nakubonanye na cya kirumbo mukundana ngo ni papi musomana niziba ariko sinabivuze ninde se wakuje kubivuga wagacu na mpamvu nimwe yagombaga gutuma niteranya kuko nubundi byaratinze birigaragaza gutera inda
abantu bibucucu gusa batazi no gukoresha gakingirizo. Ubako nango rero ziko nafite makuru yinda wakuyemo warabanje guhinjarikanye ku ngurwa rushye. Yewe, njewe se guhitanye ahubwo ntiyari guhitanye. Aho wabikureye mvuge se? Eh? Ubwo uzikuri ari umwana wawe wishe? Umunsi beshya ngo bakwibye Minervale aho wari wayijyanye simaze zibahaka zibaho ikigoryi nyuma y'ibindi byose tete nuko ufite nyako gushyikira mafuti kuko nawe atakuzi neza twe ntituyinda ruharwa nkawe di imigambi yose byawe ntirizwe umva nkubwire tete ritega matwi imigambi yose mibi mfitiye uyimire kuko ntacyo zankoraho ndakuzi wese na nimugoro wa papa yari hano yinjiriye mu idirishya ndeba yombi shaka mba nabivuze nuko nari kubibwira inyoko wanwari iki se kandi azi ngo yabyaye marayika w'umucyo kandi uri uw'umwijima igihe uzuvirirana ukamubeshya ngo bagusindishe bagufata ku ngufu ibyakubayeho nari mbizi ko arinda na ku mwana wakuye muwe na kare nyamara na cyucu vira hano sohokera mu cyuma ndavuze ngo sohokera mu cyuma kakanya sohokera cyangwa icyo cyayi wasenye na kikumene washano sohoka Yababa we kanako ese uzuje wirukanzwe n'ikirubone kinguza kanako kinguza nawe uri bagire dere narabikubwiye umpindura umusazi ibikize Yababa we mbega bakobwa batonganye we baratongana kandi ntago bari bazi komari abahe bakobwa se kandi abo wasize mu rugo ye iki none n'umwaka urubone kandi nyongera none kuva umugabo wanjye yagenda yarafashe ikindi cyumba kubera iyashinzi y'umwana nafashe icyemezo cyo kutazashaka undi mukozi agakora kunyuke igihe cyo kujya kwiga kizajya kugera yarumvise nizere gusa ko atampeshereje umwana umutwe yirwariye urabyose erega si ibyo ngibyo nibikise kandi narabikubwekana ko narakubwiye ni mwishwa wanjye aratwite uramakanya ngo bamuroze ubushwima so babivuze ugaruye bya bindi rubone kandi ruboneka nzakwirukana ni wanjye nakazi kubuza mu Daniel yaguhaye nzakakwirukanaho we wari ntuzi ko yakaguhaye naratakambye none utangiye kungendera ku mwana nyamara mushiki wanjye rero mbikubwira ngo ukurikirane umwana wawe hakiri kare umwana wanjye sinamuvuje mu kinyarwanda ntubizi neza imiti bampaye ivura urushwima siyo yamuvuye nubwo byamusigiye ubusembwa mu nda yabaye yarakuyemo inda asabifashijwemo n'umusore wayimuteye ngo iki byose byavuzwe n'umvugo we n'umubyaro we bacuriranaga de kandi rero uriya mwana nubwo tutamukunda njye ntangiye kumugarukira ugize ngo ukirubone urumva nyine ukuntu ibintu byagenze akacu yameneye tetera amabanga ye ndumirwa ngo yahe amabanga avuga nti burya mushiki wanjye ntiyabyaye umukobwa wabyaye intaya kawe sibaho rubone uranukira umwana nta n'isoni yerekana urarumcanga ye baba we reka mubwire kana ko umukobwa wawe yakuyeho agahuneza neza iraranga ni ukuri kw'imana ariko ubwuzi noneho kuko yari afite abasore bamusangaga mu rugo noneho bakinjira mu nzu banyuze mu idirishya ayo yaba ari amakosa yawe kuko niwe muzamu ndarayengana mama we ibyo byabaye ngo kera ntaraza njyewe ibyo uvuga simbyumva rwose subira ku rugo turabisubiramo nimugoroba gusa ufunge uwo munwa wawe Daniel ntazigera amenya ayo makuru ku mukobwa we sore muzamushyingira mva mbese ko cyabaye sikene wa mungu muzaba mumupfunye kibiribiri we buretse wumve ndabeshya se eh reka nigendere ariko nyine mudatangirira hafi umukobwa wawe azafungwa uzi ukuntu nabyumvise ngo afite n'inshuti basangira ibiyobyabwenge wabona banabicuruza fungwa munwa wawe rode fungwa munwa wawe urumva ibyo wifuriza umwana wanjye hasoni kuri bantunguye Danine umuntu ntarenze kuri nana ajya kumva nkumvura ngwe ngo nenze duhurura nshaka byihutirwa naje jo ariko sindagere wange madi kubera iki Danine iwange ni mu muri rutazima mana we ni mwitanura ryaka ndabize muvande akacu ntacyo atambwira ejo navuganye namubwira ko ageze kuri kaminuza ariko kandi ko atazigera agaruka iwanjye ngo nimukenera nzamusureyo ndamushyigikiye rwose umugore wawe ntiyigeze amubera umubyeyi wowe icyo ngushinja ni kimwe ni ukumva kanakuze cyane wowe igihe cyose duhura umbwiza ukuri kuri bo
Nibyo umwana wa mushiki wawe uramukunda ndabizi. Ariko ikintu cyambabaje mu buzima nakubwira nzi neza. Nuko umubuza kujya kwiga mu kigo bamwohereje yatsinze neza. Agakomeza kwiga mu ishuri ryigenga. Ariko hari ahantu amenyereye yakuriye kandi ahakunda. Turekeraho Dani. Impamvu yabiteye ndayizi. Wabisabwe n'umugore wawe n'umukobwa wawe. Ariko ukize umwana ntiyacitse intege yakomeje kwiga atotezwa ariko atsinda neza. Ibyo nibyo. Icyo naguhamagariye rero. Ndakumva. Ndashaka kumerekeza kumusura. Kandi tukamuhibye. Nubwo imyaka mushiki wanjye yatubwiye itaragera. Kuki ushaka ko uyu mataruze imyaka 25 Dani? Impamvu nyange nagatinda. Ishobora kuzatuma umunsi umwe ngenda nkigumirayo Madini. Ngo ngo iki? Nafashe icyemezo bucece Madini. Buriya si nkunda ngirwa serere uyineza mushiki wanjye yarabizi. Uriya mugore nashatse arabizi. Ariko umwana mwapfaga ntakiri mu rugo rwanyu Dani. Wikwisenyera rwose. Umva. Ndakumva. Abana batatu nabyaranye na kana kuze ndabakunda. Ndabazirikana. Nzakomeza no kubitaho mu bushobozi bwanjye bwose ariko sinzakomeza gukorera inahanga hamadi ibyo ko mushiki wawe ategeza bikwifuriza Dani ibyo ndabizi ariko nabonye umuntu dukoraniyo dushinga iduka kandi biragenda kuko we numwe ne gihugu ubwo so umugore Dani hoshya Dani ndemera ko umugore wagira umunabi pe na hariya mu mugi nta muntu numwe bumvikana rwose ariko ni nyine w'abana bawe n'umuntu mwashakanye mukundanye bimutererana rero kuko murekeye iduka wenyine ntiyamenya kwirangurira yata n'umutwe w'uko ntiyigeze atekereza ko yakora udahari mbese umva nk'ubwoya umugore ngiye gushaka amadini rwose nkumara impungenge ndashaka kumuha isomo bityo rero mfasha duha umwana wa mushiki wanjye ibye ajye kwiga kaminuza ameze neza rwose rero yakanze kubanza nsobanuza umunyamategeko kuko uyu neza yari yaravuze ko tuzayimuha ijuje imyaka 25 ubafite 21 gusa akacu wa 21 asa n'uwagize ni 5 kubera kuruhira kwa nyirarume kumura ntazangiza amafaranga uko ubishaka rwose ariko ibyo nkubwo bitekerezeho n'ukuri inama yo guturugwa rwawe sinaye kugira naba mbaye inshuti mbi aho mushiki wawe ari yazangaya rwose Koira kaje se kandi none nakoze. Nuko rwose nsigaye nza hano kugutegereza nkamara iminota n'indi utaraza tete. Nuko nshaka kwirinda papi. Sinzongera gutindana nawe. Kize bingo. Ninge wirinda tete. Banza umbwira ahubwo niba diro twakinye yaraciyemo se nyine. Kanje mbanziranye n'abatipe benshi bazi guhake ngo umuntu w'umwana. Urumva? Bakamurangiza wese. Jewe! Dore kuko ni Marte. Neza. Marte, ariko yabaye bogare. Tipe yabaye bogare byatari. Mara yanjye we yabaye mwiza. Reba ukuntu asa we. Mbega ukuntu hanze ari heza. Abantu bose bahita basa gutya. Ubwo nta soni yo gushimagiza undi mutipe turi kumwe koko. Nta soni. Ukuri ni kuko kurya ariko papi. Muri byose urabizi neza ko nkwemeye. Ibyo ndabyemeye. Noneho komeza tu. Ndi mafoto. Ndi andi mafoto yohereje. Ariko ngo arayoherereze bebe rye. Umva rero papi. Uhereye ubu tugiye kubateranya umuriro. Wowe byihorere. Gira utugurumane. Wowe ibyo bireke ahubwo. Dore uko namwandikiye. Soma hano rero. Soma. Soma neza. Wari bubona. Ko nabonye ibyo yamusubije se we. Nawe nagakuragahuje rwose. Ureba, yashyizeho akamenyetso ko kumirwa, ubundi ntiyagira ikindi yandika. Mwana we, cya papi, nuko tutazabona aho dukura amafoto y'uriya musire bende, ngo tuzayateranye n'ayo ndi mutipe, ubundi tumucengere Marita zakanje. Reka ubwire tete, keretse icyo udashaka. Umva, namuteranyije na papa biranga, ariko Marite we, ntawe azabona, kandi namubura, niko kubabara kwe. Umutegeye ahantu habisha. Urukundo rurababaza
yanyibye urwa data nange reka mutwara ugo umusore yakunze bakiri bato none kibazo none unange papi nzajya ngutiza telefone umwandikira ibyo ushaka tuzafatanya papi kuko nta cyanjye utazi gusa nubwo yabasaziye mu ishuri uyu buke giye kongeze muri sini ya 6 ngo sinashaka kukubwira ko ngiye ukansiga tuza seka aho kiwe ntago nyiga hano kandi hagize umfatira hangaha bikagera ku babyeyi banjye umenye ko bamerera nabi genda shaka nteyiro nguma genda senye kwe kubwirwaje umwaka wose ukarangira nkubona bigoye iwanyu bisi nabo bazi ko bafite umwana komera umucuruzi w'ibiyobyabwenge kabo hariho none se bo iyo babona afite telefone zihenze batanguriye iPads wayibona bataranguriye na telefone hamba ari inkweto rero inkweto namba yewe reba hasi inkweto ihenze mwana kandi ibi byose batarabinguriye bumva ko nyavana he kazi yako papi njye nuzongere kumbitse biriya bintu kabisa ubushize habuze gato ngo mama mfate sibyo izongere ngo iki izongere papi sibyo reka kugira ikintu rero utaruzi ba ni biri igenda neza iyo byitwayemo neza nyamara sha urayabona pe njye ntacyo nkenera ngo mama kinye iyo mpamvu ntakwishora mu bintu byari byose bishora kumfungisha urakoze cyane ve iyo utaza kumerekeza ngo mfate mba nituye hasi ese byakugendekeye bitaka kuva mu cyumweru gishize nabonye utameze neza simbizi ve umenya ndota hari nkaza gukanguka nsanga atari byo none si nibiki nako sindabyumva rwose mbere y'uko nza twari tumenye neza nta kibazo sinumva ukuntu umuntu ahinduka mu kanya nk'ako guhumbya nibiki se we nibiki kutambwira ive umva nkubaze wigeze ukunda ariko mwana we narakunze naba ntari umuntu hari umukobwa se cyangwa umuhungu wagira mu myaka y'ubugimbi n'ubwangavu adakunze cyangwa ngo akundwe yego birashoboka sha njyeho twakundanye muri iyo myaka n'ubu niwe tugikundana ibyo ari byo byose kuko umuntu aba akiri muto ntatekereza neza ko ari urukundo none ariko mu by'ukuri rubarirwo kandi uko ukura rurakurana rwo ku buryo rujemo agatutsi wumva ubuzima bubishye nk'uko niyumva ubu ngubu byagenze bite saka inshuti yanjye magara umusore twakundanye turi bato agasiga mbwiye ko nta wundi azakunda amaze iminsi anyandikira ibintu simbisobanukirwa ati iki uzi umuntu muba mudaherukana akakwandikira akubwira ngo uzace inzira yawe nawe azaciye nta kintu mwavuganye ko numva bidasobanutse se we kandi rero nibona ubwo butumwa yanditse nagerageje kumuhamagara telefone yiranga neza neza na imeri y'uwo ufite se ndayifite ariko nayo yayinyandikiyeho gutyo ngo ngo iki ko bitumvikana se muri wikendi wagiye kumureba ukamubaza icyamuteye se ubwo kandi aba hanze mana we yagiye kwiga hanze asiga ambwiye ko ankunda ku buryo yabimenyesheje n'iwabo icyo gihe numvise bineye isoni ku buryo mama we yazaga kundeba anzaniye ibaruwa yanyandikiye kuko nari ntaragira telefone ni ukuri numvaga nigiriye isoni ngo ku mpande mbese n'izo nabonye warambuye ku buriri bwawe nizisha mvuze ntacyo nguhisha pe zifata uzisome ureba amagambo yuzuye urukundo Marte yanyandikiraga ureba amafoto yagiye anyoherereza n'ujuje alubumu nto naguze nkahita urukumbuzi kubera kumukumbura yo urukumbuzi bambi sinumva rero ukuntu namaze kubona telefone kuko nari nariyemeje kuzayitunga ruko ndangije icya leta nkihutira gusaba nimero ye nkamwandikira tukandikirana bisanzwe yishimye ko agiye kujya mbona bitamugoye no mu kanya gato agahinduka hari ikintu kitagenda neza ka ufite nimero za mama we se yego ko mana ubwo se nahamagara mama we mubaze iki umubaze niba umuhungu watasaze akurumva ibintu mbwirive ubwo se we wabikora we umva nimba ari uko njyewe ababyeyi bacu bombi bazi ko njye na Eliya dukundana nabimubaza ata bigiye kunesha umutwe ive ndamwihorera mbanze nigire n'ubundi nari naramubwiye ko nagukabye urukundo nshaka tutararangiza kaminuza mbabarira cyane rwose aka urukundo ni rwo rwa mbere rugutera akanyamuneza maze ukiga neza upfa kumenya uko urwitwaramo ubwo se uziga gute watangiye kurwara umutwe n'isereri kubera gutekereza ko yakwanze simbizi ve Thank you.
niko suwizi wahawe uchayi kwa mbonu nani wekoku nyamanda kumie matina uriru utabulikana ngula kumie yekoku Ese girango nimbo namjyaye unzongera mate n'ukuri nzaheta nifungisha burundu wakanzwe n'imyaka maze se ukogera vubavubaye erega abantu bambwiraga ko yansize aha maze nabonye kwezi kwa mbere gushize ngira ubwoba nti wabona ntakibonye numwe abantu bavuga ibyabo kuko batazi kimana yageneye umuntu yego rat uburandagira ngo ushakirizo mashine ebyiri zanzanye isirifira n'indi doda ariko ikoresha amashanyarazi okay turize urajya kubona ubone bazigeje hano rwose kandi ntugire ikibazo uzigurisha araguho guherekeza kujyana wawe ngo ba murakoze cyane n'ukuri njya mburi cyo nabitura yewe nitwe tutabona cyo tukwitura wize wabaye umwana mwiza cyane imyaka wamaze urwaje mu shuti wanjye ntawayibagirwa n'ukuri Naketse rero ko musaza wari wungurizo mashine nje kugura. Ehe. Kuko aranyihanangirije ngo cyumwembe gishire zitageza aho nkorera nge n'umugabo wanje. Ubwo rero uwi wanje yarafite akazi kenshi. Yohereza nge n'ubundi tsigaye nkora utworoshye. Daniel se wakubwiye atyo se? Turi butumwanya ndikiye kandi iyo nimero nakomeje kuyihamagara ntiyanyitaba. Uwize uraho neza. Mukanya ndakoherereza ubutumwa bwo kugushimira kuri telefone yawe. Mu byukuri sinabona uko ngushimira ubwitange bwawe bw'igihe kirekire. Naranezerewe cyane kubona ufite umuryango wawe. Mbere y'uko iki cyumweru gishira uzagure ibikoresho bizaguteza imbere mu mwuga wawe wo kudoda ibyo ubona abandi mukorera mu isante rimwe badafite niryo shimwe mbonye none ariko ubundi sinabona uko ngushimira umuntu witangiye w'ineza ukabana nawe arwaye imana we ukamurerera umwana ukamuba hafi kugeza soje urugendo rwe hano ku isi Imana yo mu ijo nizabigufasha mu byimazi Imana we nyuma y'ubwo butumwa rero nagiye kubona mbona amafaranga menshi aje kuri telefoni yanjye iyo nimero ndayihamagara reka da ndanese ko atari hano mu gihugu warebye nimero yampamagaye ariko si nimero ko ari nimero prive harya Nyamu nigeze ntungira nimero kandi twarabanye mu rugo mu gihe cy'urwayi bw'uwi neza. Mana niba ari we yakoze ko kudabageza n'ukuri. Erega wabaye umwana wacu. Mwabaye abanje madi. N'uyu munoti wacu baracyavuga ubukwe bwa kataraboneka mwankoreye. Mukantwara mu modoka yawe umugeni wari utwawe n'umugore. None nubwo bwa mbere bari babonye abageni batwaye n'umushoferi w'umugore. Nukuri pe naciye agahigwa iwacu ko mu bukwe bwanjye natwaye n'umushoferi w'umugore. Reka ye. Umva ikindi madi. Umugore w'ikizubazu. Ariko harimo no gukabya wize. Nukuri da. Dore abantu bakozana imashini baraje. Umva. Ni hano ye. Ni hano ni muzi. Yego Martin. Eh mama uraho. Uraho neza Martin. Ndaonda komi none si wageze hanze. Eh nahageze. Ariko hari imbeho nyinshi Martin. Eh. Niko niki ushaka kumbwira satumva. Kujimenya ko uri umunyamabanga wanjye mama. Papa ugomba kuvuga n'ibindi byose nagira ku mabanga umutima wanjye nkayabwira wowe gusa ndakumva mwana wanjye mama hey. Umutima wanjye rwose urababaye pe ntabwo ntushe we umutima wawe ubabajwe n'iki se mwana wanjye ninde wambabarije umwana mama hey. Akacu muraherukana ujye umuvugisha Ewe, umva rwose naba nkubeshye ntawe mperuka. Nonese mama, umva mifite naguhaye yo kuhambira warayikoze neza koko. Umva Martin,
akiga mu yisombuye naramusuraga rwose nkanyarukira ku ishuri gihe cyari cyo cyose. Umuyobozi we yaranzi yamusangaga mu ishuri akamumpa tukaganira. Hanyuma aho agiriye muri kaminuza rero sinongeye gukurikirana amakuru ye. None ubwo ko bigiye kunzana aho. Nguki Martin. Nzaza kuko hari ibyo ntumva neza. Ukumva ayo matike twayakura hehe mwana wa? Ntayo nzabasaba mama. Undi mukuru sinshaka kubura umukobwa nakunze rwose. Mwana wanjye ko nzi ko muri iki gihe amasomo atakoroheye ukaba ufite na za sitaje wabanje kwiga uka. Sinabishobora gatuje mama. Ndashaka kumenya impamvu akashanyakira amagambo akakarimo kunyishongoraho anjombiye kwasi mu mutima. Yumango ndashaka kuyimenya. Ngwiki? Akacunze se ubwo ngubwo ni ukora ibyo. Ndashaka kumenya icyamuhinduye bigezaho mama. Niba yaranakuze akakunda undi cyangwa akabona atagikwiranye nanjye ukiri umunyeshuri mugenzi we yarindira mu bundi buryo butari ubwo abivugamo muri iyi minsi. Ndumiwe n'ukuri mwana wanjye. Ariko niba ari cyo cyaguha amahoro ukabasha kwiga neza uzaze. Ariko mva nkubwire mama. Nkubwire papa cyangwa bavandimwe banjye. Ngo iki? Nzabatungura n'ubundi sibo bazaba bazanye kizabagezanye nagikubwiye mama. Yewe akababaje umutima akazindura amaguru mwana wanjye nta kindi nakubwira. Uzi ukuntu mu kanya nkako guhumbya mbungije imitima nkagera kuraka. Watekerezaga ko nabaye iki sivi? Imana ishimye ko nkubonye pe. Ive, ndakumva. Kumubeye cyane nk'umuntu tudaherukana. Ikuku. Ikura narize. Mana we. Ive. Natekerezaga ko nkubuze na saraka. Ni ukuri turamarana igihe kirekire. Ariko ukuntu winjiye mu mutima wanjye ntiwabyumva. Bimbwire neza Ive. Wumvaga ko nabaye iki? Kumuratuza. Nzi neza ko saa kumi n'ebyiri twari kumwe nkubwira ko ngiye gusinzira ngasubira mu masomo nicuye. Ukambwira ko wakomeje kwigira kuko utabona ibitotsi. Nicuye rero ndebye ku isaha mbona ni saa tanu z'ijoro. Murebye ndakubura ndabanza ntekereza ko wenda ugiye ku musarani. Mbonye yashize umwanya ndabyuka njya kureba mbona si uri. Umutima urankubise ngo uhamagare mbona telefone yawe irasonera iruhande rwanjye. Mbira icyuya kirandenga. Ese ubwo wumvaga ko nabaye iki koko Ive? Ntekereje ibintu nk'ibihumbi mu kanya gataka. Nabanje ndatekereza ntese mama akacu haje umuntu aramuterura aramujyana. Ndavuga ntese mukanyira ari umutamukunda yamutumyeho ibirara biramwiba bijya kumwica. Ndatekereza n'icyangwa akacu amaze iminsi afite agahinda k'umukunzi wamwanze yiyahure dore ko byeze mu rubyiruko. Mbabarire gutuma utekereza cyane inshuti yanjye. Ibyo byose Imana ntiyatuma bimbaho kuri iyi tariki Ive. None se kuki waje kwicara hanze muri iri joro koko? Buriya ngigura telefone. Nashyizemo itariki n'isaha nazibagirwa mu buzima bwanjye. Niya none kuko nibwo amatwi yanjye yumvise inkuru mbi ngo mama wanjye birarangiye. Yo, ayiwe. Akacuwe. Ngigura telefone rero nahise mbyandikamo. Kandi uko iki gihe kigeze, telefone igomba kunyibutsa akazamo ifoto yanjye na mama wanjye. Umunsi duheruka nari mu bitaro ababaye. Ariko nsekera ngo amishe uburibwe afite. Ihangana ka. Ihangana uwo hari ikiyeho koko. Turi kandi ikirarize. Mano. Numva mubabariye cyane aka. Sinumva ukuntu umuntu aba adafite papa ntagira mama. Kandi ukabona ntacyo bimubwiye nk'uko umeze. Ivete we. Njye noneho nakuze ntagira papa. Kandi mama nawe yafashwe n'indwara ndi muto cyane. Ariko igihe twamaranye urukundo yankunze ni rwo rukintunze sinkubeshye. Ndabyumva. Kuko ibibazo nahuriye nabyo kwa marume. Nari kuba nariyawe nk'uko ubivuze mu kanya. Ariko abantu ni abagome koko. Akacu uko mbona uri umwana mwiza nk'ubwo bagutotezaga baguhora iki koko? Buriya bafite impamvu zabo niba atari intumwa za shitani n'iz'Imana. Ntawamenya pe.
kuko batunye menye umuntu no kutamwizera wese umuntu wakubabaje numva ntashobora kumukunda ka n'ukuri nkikubonana naragukunze kuburyo yombe umusore ntawe ari kukuntwara abantu nkawe rero imana yagiye batambika mu nzira yanjye kugira ngo bankunde bambe hafi niyo mpamvu ntumva icyateye Marte kumbwira ariya magambo twara abana twembi ariko imana yaramukoresheje aramfasha Ive uzuko ari ubwo nabyukaga ngasanga nta rukweto na rumwe mfite uretse kamambire nibaza uko umunsi ndi bwige bikanshobera neza neza nkaba niyo umukozi telefone ngahamagara iwabo wa Marte ntumba uko yabigenzaga najyaga kubona nkabona nzaniye udukweto nkambara nkajya kwiga mbabara tuve muri iyi mbeho ka byara nakonje katwinjire niyo numvaga njye Mama wa Marte ya mama kaife. Yeah. Ego baba, inshuro zirenga 10 we ubuse na mahoro. Iyo baba we muhamagare rwose aka muhamagare vuba umenye cyo yakushakiraga. Ubwo nyibeshi wize. Si ukwibeshya rwose nubwo mwabikoze mwibanga rikomeye narabimenye ko ari mwebwe. Ahubwo nari narabuze nimero yanyu ngo mbashimire. Babije kinini nari kuvuye umwaka watangira. Eh. Nibwo nje kandi nakoreshaga indi nimero yo hanze y'igihugu nakoreragamo. Nibyo. Nyihamagaye ari ukugerageza none ndabafatishije pe. Nuko Imana izabampera umugisha mwaramfashije mutitaye ku kindi kibazo cyari cyo cyose. Ubunge n'umugabo wanje dufite atelier de couture ikomeye mu centre yina. Wow. abana b'urubyiruko bashaka kwiga kudoda. Turabigisha mbese se nabone icyo mvuga ndabashimiye rwose. Nange ndishimye cyane ko wateye imbere wize. Natwe watubereye umwana mwiza. Mbese navuga ko wahindutse umuvandimwe. Namwe muri abavandimwe. Ibyo nshimira n'ubugiye ntabwo ndabyumva. None se ugiye guhakana ko atari wowe wanyohereje amafaranga menshi ukambwira ngo nguremo imashini zidoda zigezweho nkeneye? Amafaranga? Amafaranga? Yego. Oya ntabwo ari njyewe wize. Ubuse amafaranga menshi kuriya ninde muntu wari kuyanyoherereza? Ariko uzi ko ngize ubwoba none yaba yaravuye kuzima umuyomba we. Mana we, none nawe amaze iki gihe cyose nkorera shitani ntabizi. Ari amafaranga yari menshi cyane nta wundi wari kuyama. Umuntu wayampaye se akaba atarayakurikiranye koko. Wize. Erega wabona ariho nanjye nkaba ndaho nshinyitse amenyo ngo wampaye amafaranga. Umuntu wayaguhaye ndamukiriza. Ubura rwose nta mafaranga ikuzimu baguhaye. Nari kubigenza nte koko. Ninde papa tete? Ninde muntu wundi ufite ubushobozi uzi imibanire yanjye na mama kacu? Umukobwa we? Ntibishoboka ariya mafaranga se yayakuraye. Ubikurikirane neza uzasanga ari we. Uriya mwana yaba agira ibanga koko. Akabigenza kuriya ntambwire. Akazi wanjye akareba aho nkorera akambwira ngo azankorera ibirenze ibyo mfite ntavuge koko. Undi muntu rero yaba ari Madine. Madine nawe si we ndabizi neza. Umubwiye rero aba ari we ushaka amakuru. Ahubwo reka mpite muhamagara nonaha muyo. Nakubwiye ngo ntukange ndeho ntiwambyaye. Unabimenye ntunashinzwe rubone. Uranyumva? Jyewe nkugendaho tete. Ngendaho. Nkugendaho njyewe n'amabanga yawe yose mfite agerekeranye njyewe nkugendaho. Sa amafaranga yanjye nguhaze ntayaguhaye ntiwabivuga. Ukagira ngo ndabiyobe. Ariko si iby'amafaranga n'amabanga tubireke. Tubireke rwose. Reka nkugire inama dore ndakuruta kabisa. Umva gabanya pe gabanya. Gabanya ikize toto. Amanyanga tete. Urakabije urakabije.
hari ibintu ukora rwose nkibaza niba ari wowe umwana mushiki wanjye yabyaye bikanshobera rwose nzumugi ngewe ntukankinishe none se umugi ndabyumvura wose amaherezo azaba yahe koko wa mwana we amaherezo y'iki se kandi imyitwarire yawe umusore w'ikirarurara yurira idirishya hari yarye cyumba cyawe kubyuka nijoro ukagenda nyuko ataza ugiye ngura ryamye kubeshya nguriga kandi wararivuyemo kera amaherezo azaba yahe nange ntabyo nsi icyo nzi cyo nuko iyo ngiye muri night club nkabyina nkaza mu rukerera mba numva nishimye ibyo se bikazakugeza kukitete abandi bakobwa mungana ntibashyingiwe abize neza muri bo za kaminuza ntibazirangije bamwe sabayobozi iyi wacu abandi ntago ari abaforomo kazi abandi sabarimo kazi abandi bafite bize abandi nabandi ngiyewe nditeteri sibyo ngiyewe ngomba kubaho uko mbyumva yewe mukobwa upfuye ubusa nk'uruhu rw'imburamba bajuramba bajya ngo ninjye uririmba gutyo gukora ubone gwiki rereka da ninjye wiririmba rwose si wowe ndirimbye imana izafasha abana bavutse nyuma yawe rwose ntihazagire ugukurikiza pe basi ngaho jya kuryama mushiki wanjye nyine atagusanga ahangaha mu rugo utembagara utyo n'utwenda nk'utwo hino akureba ko kajipo kageze wowe uri umusaza tonto ntujye umenya ibigezweho uri umusaza rwose ujye ubyemera myaka ntabwo ari imibare alo sha papi uri umwana mubi uri umwana mubi mubi cyane uzi ko nagutegereje nka kuburanga ahita nurira moto uhati mwana reka za gahunda ngo byakomeye bice se byakomeye kandi uko bigenza sinzi umuntu waturaburije uwavuye iwacu oya oya sha none si ubwo urumva nabigenzane ndabigenza nte papi mbishyire he papi ubu se ndabishyira he papi asiki ubu se kimbwiye iki ibyo nibiki tete ibyo nibiki numva nakubwiye ko nashaka amagambo yawe wa mugore we rwose ngeheka niryame ndananiwe iriwe mpagaze nanjye ariko sinicaye nakubwiye ko nashaka kumva ijwi ryawe no kukureba simbishaka koko ubwo se wavuga ko uri umubyeyi nyabaki nukumbwiye Dani wowe ko wagenda gukabiyo waza ukaza uzanywe no gucunaguza umwana ukamubwira ko ari umuswa ko ari igicucu arumva ari we wamwubakaga koko none se nari kumushimira ko abo wanyuma nari kumubwira ko azi ubwenge atahana amanota zero nuko rero wibona duhuye n'ikibazo ngo ubingerekaho njyenyine ndabikugerekaho nyine iriya myitwarire teteri yayitangiye mutarimuka ngo muze mu mujyi aho mwagereye rero umufata nk'igitangaza aho kumuha uburere akeneye umureresha amafaranga none dore umusaruro uvuyemo icyo nzi ni uko ntacyo ntakoze ngo ndinde umukobwa wanjye ibibazo ruboneka yatubwiye ngo iki ntiyatubwiye ko nta munsi n'umwe umukobwa we yigeze atambira saa tanu z'ijoro ibyo wari ubizi yatubwiye ko abasore bamusangaga mu cyumba witwa ngo uri hano ariko ruboneka wamwishinga koko waroze kugenzura no kubeshyura uwo utabyaye gusa ubu ntabarira iminsi ku ntoki akarangiza kaminuza babarira cyane Danye wiza n'ibya mwishywa wawe ubu ikibazo gikomeye ni ugushaka icyo dukora kugira ngo umwana wacu aze muri gereza urakora iki se nyine ko yafata mu gihanga gufatira ibiro cumi by'ibiyobyabwenge mu nzu yawe utabizi witwa ngo uyibamo koko nyine hahanwa babimubikije kuko si ibye ni ubucuruzi amaze imyaka myinshi akora akana ko nuko rero icyaha kiramuhama ariko dukwiye kugira icyo dukora akavamo ni ukuri kandi navamo nzahita mwohereza iwacu ajye kuba kwa nyirakuru ubonye uvuga ko tuzamwohereza mu kigo ngororamuco uzamwohereza aho ushaka ariko umwana wanjye adafunzwe Dani mu by'ukuri rero urumva ndumva dukwiye kumureka agahanirwa ibyaha bye utiki Dani umwana twabyaye twaramubyaye yacu koko turanamukunda kandi ariko ntitwamutumye gukora ibyaha igihe cyose twamuherezaga kwiga ntajya ahubwo akajya muri ayo mafuti akaba uwa nyuma navuga ukanzamukana ngo ndamuhohotera ngo umugereranyije n'umubyara we n'ibindi byinshi wagiye uvuga nge nasubiramo kanako
Dani, amambere musaza wanjye yarafunzwe ngo akumufashe amara imyaka myinshi mu buroko. Nari koko uburagira ngo n'umwana wacu twabye yafungwe. Umva. Uwambabaza n'uwagwa mu cyaha bimugwiriye kanako. Naho wakoze icyaha bizi neza kandi yabigambiriye. Azi neza ko ibyo akora bifatiwemo yabihanirwa. Oh, rwose ntabwo yambabaza kanako. Dani, niba ntacyo ushaka gukora ngo umwana wanjye afungurwe, nzirwanaho avemo kandi uzabona ingaruka zabyo. Cyuri. Kahuri, sibwo utangiye kunega iminsi undenganya? N'amafaranga ufite koko ubu badufungira umwana? Ha, rahira ko udashaka gukurikira umukobwa wawe mu buroko kanako. Ubwo utangiye kuvuga amafaranga, nakumvise urashaka gutanga ruswa. Niba ngombwa nzatanga ibyo ntunze byose ariko umwana wanjye atahe, ntibazamumanura ndabikubwiye. Kandi jyewe nawe, tuzaba tubyaranye abo. Okay, uzakora icyo ushaka. Gusa, agapfa kaburiwe ni impongo. Niba gufunga ntuzagira ngo sinakubwiye. Nyeka. Uzi ko wagira ngo warandoze ife? N'ubundi naraguhaye mwana. Ubu uhagaze aho se nyine. Uyive, ibi bintu byo kunywa uko ushaka ndabyanze ngiye gukuramo iki gitambaro. Umva nkubwira ka. Ndahita ngusiga hano nigendeye kandi sinzongera kuvugana nawe. Ahubwo reka nkwereke akariri mu gushyiriramo. Ari kuri muzima ife. Uyu munsi kwa tari aniveriseri yanjye ibi ni ibiki? Uzi neza ko indirimbo nyikunda ariyo ndirimba nsenga ndirira Imana iyo byanyubeye. Ive! Ariko si uyu mukobwa ni muzima? Ivete nawe hari Marite. No, Martin. No. Ninge wohari. C'est pas vrai. Ninge wasabye Ivete kukuzana hano agacuranga indirimbo ukunda gucuranga ibabaye cyangwa wishimye. No we. Se kutangwamo ntunkumbuye. Mubera ntunde kure Martin. Yambi. None se ni wowe cyangwa ndarote. Kuki koko? Ubu wabikoreye iki kumara igihe kingana gutyo unyihoreye? Wabikoreye iki Martin? Ahubwo wowe wabikoreye iki? Ko wari uzi ko ngukunda wabikoreye iki koko? Njyewe? Ndetse nakoze ibiki? Hafi ariko windekura ndacyagukumbuye ni ukuri. None se ko numva ugiye kumpera umwuka. Ndekura gato nduhuke ndongera ngo uhobere yewe. Ubu se ni wowe cyangwa n'undi musa? Urumva nahindutse. None se nimero y'Ivete wayikuyehe ku buryo mungamanira gutya ko nzi ko mutaziranye? Ko tuzi gukora iperereza sha. Ariko se kuki mu kwezi gushize mama we yampamagaye nambwire kuri na koko Martin? None se ubaka kanyuriza urarangije? Nako ntibishoboka. Ufite ibibazo byinshi ugomba kumbaza ndabizi. Ariko banza tuze. Humeka rwose, zamura umwuka wongere usubizeyo. Ugira gatatu rwose ubone gutuza. Humeka. Wowe rega simbyumva ubu wowe. Marte. Igihe mama yaguhamagaraga nari imparaka, nari nicaranye nawe rwose. Uri umwana mubi ni ukuri. Ubwo wari uhari uricecekera. Uranambabaje. None se si wowe wabiteye? Ninjye wamubwiye ngo aguhamagare numve ijwi ryawe yewe. Numve nibura kukintekereza. Kuko sinabyumvaga pe. Sinumvaga ko ari we wanyandikiye amagambo nk'ariya mbabazi. Ankomeretse z'urukundo ngukunda. Ngo iki? Njyewe? Wenyine. Ariko nyine byose narabigenzuye. Menya ko batwinjiriye muri telefone bakoresheje ikoranabuhanga. Ngo iki? Ababikoze nabo ndabamenya. Byose ndabikosora kandi ibyo bakoze bagomba kubiryoza. Martin, ubu si wowe wanyandikiye ko utakinshaka? Uretse no kubikwandikira no mu nzozi sinabirota. Mana we, Martin, ndumva nakureba singukuraho amaso ni uko. Ubundi sura yankoreraho iki nakwizaniye? Kandi buriya nk'uko indirimbo ukunda ivuga ko hari ijambo rimwe wifuza kubwira Imana. Nirebye. Nanjye hari ijambo rimwe nifuza kubwira kacu. Aguteze amatwi Martin.
Ibyo jambo nshaka kumubwira nuko mukunda cyane. Nuko hashize imyaka myinshi ndose inzozi ntazibagirwa. Kagire inkuru. Izo nzozi nazirose ku itariki 21 z'ukwezi kwa 10. Icyo gihe nari narengeze mu kigo ngiye kwigambamo. Nari nahageze nize ko turi buhahurire bisanga gutya ndahari. Nshangira agahinda kenshi. Muri iryo joro ndyamye rero ndota inzozi njye n'akacu duhagaze imbere ya litari yambaye ikanzu nziza cyane y'umweru imubereye. Uwo munsi yari umugeni ndi umukwe. Nari kugura ubuzima amata uzi kubivuga nk'urota n'ubundi. Kanguka ngayo nguko rero dore turi babiri njye nawe. Nsigaje iminsi ibiri gusa ngasubira ku ishuri akaruhuko gato nari nabonye kazaba karangiye. Ubundi iminsi myinshi nayimaze niruka ku kibazo cy'abatwinjiriye bakoresheje ikoranabuhanga bashatse kuduteranya. Ariko hagati aho ehe koko imeta Martin ehe koko mpereza urutoki yewe abobo ndabazi byose narabimenye ko hari umwarimu wakwiyongoje. Ariko mani Iveta agira umunwa akira urutoki Martin sinaruka Imana naraguhaye umutima wanjye kandi ari wukwiye kurindwa kuruta ibindi byose birindwa maze uzambabarire uwurinde kubabara kuko nzi wese. Cyo mpereza urwo rutoki. Akira n'ukuri baba we. Akacu. Karame. Humura mwana twakundanye tukiri bato. Sinzatuma babara binturutseho. Uretse nibyo kandi. Nuzashaka kukubabaza turutse ku ruhande. Azabanza mbonye. Warukwiye kwirengagiza ibibazo ufite ukaza hanze ukerekana ko wifatanyije n'abandi mu byinshi. Mbabarira cyane rubone iby'uburyarya sinabishobora ngo nerekane ko nishimye kandi nshira. Nyamara rero ngende wowe nyine nazika inzika yose mbitse nkareba imbere. Ubu njyaho nishimire graduation z'abandi bana wanjye aborera mu buroko. None se wagize ibirori uruhara afitemo kumushyira mu buroko. Byose ndabizi rubone kandi ngomba gukora akantu sinatuma abanyishima hejuru. Ndakubujije kanako. Wibwira ko nemeye ko ibirori bibera mu rugo rwanjye kubera iki? Sinabirwaniye n'uriya mugore ngo ni Madina nayo ntagishaka mu buzima bw'umugabo wanjye yaragiye kubikoreshereza iwe. Ndabizi rwose ko bitari kubera hano. Ngomba guhorera Teteri rubone. Ubu nawe yari kuba yicaye aha wenda atambaye ikanzu yararangije kuko byari byaramunaniye. Ariko ari mu rugo iwawe none ari mu buroko. Umukobwa wawe yarizize kanako. Nako yazize nyina wamushyigikiraga mu bibi byose. Ariko ubundi mu ruhande rwande rubone. Kemba mu ruhande rw'ukuri kanako. Gukuri? Jyewe rubone mbere najyaga iyo njyanye ngakora ibyo mbwiye n'ibibi byose ntatekereje. Urumva? Ariko nyuma yo gufungwa imyaka myinshi naza nkirundurira mu nzoga muramu wanjye ambwira ijambo rimwe numvise ntagomba gukomeza ntyo rero. Nakaye yakubwiye ngo ikisera ni ibanga ryanjye na muramu wanjye. Bivuze ko usigaye ungambanira na Daniel rubone. Ndarengana rwose ijambo yambwiye ntirikureba na gato. Rireba njye n'ubuzima bwanjye kandi ni ukuri ntawe uhora ari mubi ntawe ushatse wahinduka kanako. Wahinduka kanako? Ikibi nkora ni iki? Daniel asa n'uwantaye burunda nziza ubusa nawe urabizi. Ariko ntago ari ubusa kuzeza umutima wawe mubi w'umukara wuzuyeho. Nuko umbwiye ngo mfite umutima mubi w'umukara rubone. Genda ibyo nashakaga kumfasha ndabyifasha cyangwa mbifashwe n'abandi. Genda se nyine mvira hano. Wibuke ko umwana yemeye gukora graduation hano kugira ngo ikorerwe ahitwe iwabo. Ariko yirinze guha nyirarume rubanda bakorana ngo rubone ko yananiwe kuzuza inshingano za mushiki we. Uramenye rero ntubivange. Ndakubujije. Ndakubwiye ngo uhaguruke ukarabe mu maso ugende ukenyere wishimire ibirori by'umwana watoteje ngo atsindwe. Akanga agatsinda akaba ari na dogiteri. Agahinda umwana wanjye afite muri gereza ndakazi ribone.
ni igikazi genyine kuko witwa se ntacyo bimubwiye ari mu kirere yishimiye ibirori bitampaye agaciro ariko ubuze kuri ya mwana nanashyingirwa hari wazambike kamba ry'ababyeyi yirengagije ibi byose wamukoreye koko kana ko nazari inyambike Simbyumva neza kujya utambwiye ko ari wowe koko umwaka ugashira ibiri gashira tugatangira uwa gatatu n'uwa kane utarabimbwi nta mpamvu n'imwe nari mfitiye kubikubwira uwize urumva gusa ko nazaga iwawe ukambwira ko ari umuntu wakugiriye neza utazi numvaga nishimye cyane simbyumva wowe ni wowe akacu wakoze biriya ni njye wize kandi umunsi wo kubikubwira wari uyu narangije kwiga Wara minuje akacu umukobwa wacu mwiza This momo nakorekane kuvuga amagambo ababaje kuri uyu munsi ni umunsi wo kwishima aho mama ari nzi neza ko nawe yishimye ko ntamukojeje iso ko nakoze ibishoboka byose ngo ngere ku ntego yanjye arishimye mama cyane mu ngorane nyinshi mu bibazo byinshi mu bubare bwinshi akacu amashuri arayarangije sinyarangije uwize ngomba kubanza ngakora umwaka cyangwa ibiri ubundi nkajya gukomeza kwiga uzige mukobwa mwiza wige na yanjye wige na y'abantu bose batabishoboye ariko rero banza umbwire ari amafaranga wayakuye amafaranga se amafaranga nye wayakuye haka nizere kutafashe inguzanyo amafaranga rero yari ayanjye kandi nta nguzanyo nafashe nyine wayakuye umwana w'umunyeshuri muri kaminuza ukitangira nubwo bavuga ngo wakoze uturaka hirya no hino ntiwabona ari amafaranga kuko imashini zisirifira n'izikoresha umuriro zirahenda iwacu ni njye wayihagejeje bwa mbere maze ndakora koko ubu ndi umukire ni ukuri kubera wowe nicyo nashakaga kumva uwize kumva uwize yavuga ngo ndi umukire winjijisha we mbwira aho wakuye ariya amafaranga kuko mfite ubwoba yaba ari ikigabo cyayaguhaye wumva ibintu nkeke kuko uwize erega gishobora kuyaguha nta n'icyo wagihaye wagikuye nyine uwize amafaranga nawe mama wanjye yansigiye ukaba yahangayikaga kuri iyo afite ntunambwire ngo tuve kwa nyikorome tujye kwikodeshereza dukomeze ubuzima nanjye sinari inyazi uwize marume na madine bampaye impapuro zimesha uburenganzira kuri ayo mafaranga n'indi mitungo nasigiwe ari uko ngiye gutangira kaminuza disi babaye ababyeyi beza cyane mama yarazaho intege nke za marume ziherereye ko ari ku mugore yashatse yari amuzi neza cyane ko atari umuntu mwiza kuva ari abakobwa ku buryo yatambamiye ko babana na musaza we biranga arareba asanga imitungo afite yose nayisiga mu maboko ya musaza we nzahura n'ibibazo byo kuzabura na kimwe niko gufata inzu y'ubucuruzi afite mu mujyi amafaranga make yari yarazigamye bahamagara umunyamategeko bumvikana kubinyandikaho ariko nkazabigiraho ububasha mfite imyaka 25 none kuba yaguhaye utarayigira nabwo bitabaje umunyamategeko bamubwira impamvu bibaye marume yari afitanye ibibazo byinshi n'umugore ku buryo yumvaga agiye kujya amara igihe atari inaha ikindi kandi nari nangiye kaminuza banamubwije ukuri ku bibazo byose nahuye nabyo nkiri muri urwo rugo none se mwana mwiza karamu ko amafaranga yose mama wawe yagusigiye wayamba sinaguhaye yose wize kuko yari yarayashyize kuri konti ifunze bene za zindi umuntu adapfa kubikuza uko yiboneye yarungukaga buriya naguhaye inyungu yungutse gusa uko biri kose sinabona uko ngushimira mwana wawe ni ukuri umutima wawe neza wasigaye muri wowe iby'isi ntibituma ucuye ahubwo bikugira mwiza none se ahubwo wize karamu ubu wanyitegereje iki wambaye fiyansa ya kacuwe kuva ryari kutambwiye mwana ibyiza biracyaza shawize umwaka utaha nk'iki gihe Marta azaba arangije kwiga ubundi aze twibanire ariko mana we uri igitangaza nuko akacu yarakuze ubwo navaga iwanyu mu kanyokoro manyirukanye nagiye meze nk'umuntu wataye umutwe yo kuko nari nzi neza ko ntawe ngusize nibyo
buriya nagiye ntekereza kuzagaruka nka kwiba tukajya kubana iwacu. Nibyo se? Mpageze nsanga mama yaheze mu buriri, ntangira kumufuza mu dufaranga duke nari nsigaranye. Uwize, uwivuga byinshi. Nzi neza ko ntacyo nari kubura ugifite. Nibyo nakuze ntotezwa na mubyara wanjye na Mukamarume, ariko nakomeje kuba njyewe umugani wa Marte. Niwe uvuga ngo nkundira ko mpora ndi njyewe. Wakubwiye ko ameze ate se Danye? Mushiki wanjye ameze ate? Ntacyo bantangarije rubone. None se ubajije muganga arakwihorera? Yewe, ubonye ko mukurikiye yiruka. Akomeje kwiruka arambwira ngo itonde ndakubwira. Kuki? Iminsi ibiri yose mushiki wanjye atumva, mwinjiye n'usohoka nta n'uwo bemera ko amugeraho ko kugara cyariho. Nibyo rwose, iminsi ibiri yose ishize ntarafatanye ijisho na rimwe. Ahubwo se watashye Daniel? Wajya ukaryama ko mbona nawe uri buvane mu burwayi. Wa mugani watashye ko ndi bugume hano. Oya. Kana koza agomba gukanguka mpari rubone. Twari tumaze igihe dufitanye ibibazo. Sinshaka ko mburi ruhande rwe. Byatuma agira ngo namutereranye ku bushake. Yewe. Waburenganya mushiki wanjye yari izizi. Ariko si we mwari mwiriranywe. Yanyoye ibiki kuko rubone. Waretse akoroherwa akazabikwibwirira koko Danye. Uwo murama wawe se hari icyo azi Danye? Njye ndagushimira ko wakunze mushiki wanjye Danye. Ntacyo utamukoreye pe. Mwarakundanye, umushyira mu ishuri ariga. Umuvana iwacu umuzana inaha, uramusirimura umutereka mu iduka rikomeye aracuruza arisiga arake. Aradamararaye. Ariko inzika bitse mu mutima. Iranga ikaba inzika. Ngo iki? Sinakubwiye ko uwo muramu wawe afite icyo abitse. Mushiki wawe yaba yarashatse kwiyahura rubone. Ntiyashatse kwiyahura. Ariko ibyamubayeho ni umutego mutindi ushibuka nyirawo akihahagaze kandi warangiza ugashibukana nyirawo. Ngo byagenze bite rubone? Nyine ubyumva ariko babarira mushiki wanjye. Wewe ucya agahinda afite kuko imfura yiri muri gereza. Ugirira urukundo wamukunze umubabarire. Njye ndumva ni ukuri mfite ubwoba. Byagenze bite rubone? Yewe. Nyine mushiki wanjye ntiyigeze akunda muramukazi we. Ngo iki? Simbyumva neza. Ni uwe neza uvuga se? Ni we rwose. Akomeze aruhukire mu mahoro. Kanakuze mushiki wanjye ntiyamukundaga. Ngo kuko yashatse kubuza Daniyeli kumurongora. None se ibyo ntibyari byararangiye koko? Mushiki wanjye ko ari nk'umubyeyi wanjye wanyitangiye ari we muvandimwe ngira kuri iyi si. Yanga ko ngwa mu makosa hari n'urwango yigeze agaragariza uwo mukobwa nakunze. Ko yamumbuje yabona byanze burundu akaba ari wungira inama yo kumushyira mu ishuri ngo yige. Ikindi kandi inzika yabikiwe ineza yari iyiki ko yadufashije ku buryo ubuzima dufite ari we tubukesha. Undi rero ijambo rimwe yabuze umumweretse ryabaye inzika ikomeye muri we. Nuko imutera kwanga umwana we anamwangisha uwo yabyaye. Icyo nicyo cyatumye akaca aharenganira. Iyo ni inzika idafite ishingiro ariko. Yarigira itarigira umenye ko yatumye mushiki wanjye yanga mwishywa wawe. Usahajemo n'ishyari nyine kuko yari umwana uzi ubwenge agatsinda mu ishuri watatsinze bakamutoteza ntibimubuze gutsinda. Ejo bundi rero aravuga ati reka mbirangize. Gusa nanjye ntumbaze uko ikirahure yari yateguriye akacu byarangiye ari we ukinywereyemo. Mbese muri make inzika yabikiye mushiki wanjye yayizikuriye ku mwana we kugeza ubwo ashaka kumuvutsa ubuzima. Ibyo uvuze ni ukuri Danye. Ariko babarire mushiki wanjye ndabigusabye. Nako ninjye ubwanjye babihinduranije. Nako narabivanze. Kuko ntashakaga ko akaca azira ubusa. Sinamenye ko ikirahure gihumanyije cyaje kunyobwa na mushiki wanjye. Ndumiwe koko. Surprise!
Wose ugeze hano mu biro by'umuyobozi wa gereza gute. Umuyobozi wayo ni inshuti yanjye tete. Yitwa Yvette, yagiriwe icyizere na leta ejo bundi nyuma yo kurangiza kaminuza. Agakora amahugurwa asabwa umuntu kugira ngo ayobore ikigo nk'iki. Ndakwinginze rero rwose umbabarire uwo mucuti wawe ntazangirire nabi kubera inabi nakugiriye. Njyewe? Uzi ko utanze tete? Ubundi si ubu ni wowe koko? Nkwereke ya nkuvuye ikirahuri mama wawe yangatishije se kugira ngo wemere ko ari njye? Oya si ngombwa. Dore ngiyi, ngiyi yirebe. Ni njye akacu umubyara wawe utakunze unzi zose. Sha, imyaka amaze aha ngaha nariza ka. Nize ko guhemuka ari ibintu bibi mu buzima. Nafashe umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, nsanga urwango ari ikintu kibi cyane. Wayowe n'urwango wese agashaka kugira urundi nabi, ntiyigeze ahirwa. Wowe tetere wasomye Bibiliya? Ni impamvu nasomye inkuru ya Yosefu. Ibyo bakuru be bamukoreye nuko bisanze mu biganza bye. None disire babinsohoreho ndi mu biganza byawe n'iby'inshuti yawe. Ntacyo ndi cyo mwebwe muri abantu bakomeye. Iyi baruwa ndende wanyandikiye narayisomye kandi nyizanye kugira ngo nkubwire ko nakubabariye utaratekereza kunsaba imbabazi. Tete, nakubabariraga ku kanya ukimara kungirira nabi rwose. Warambabariye. Warambabariye kuko aka uramutse warambabariye waba uri umuntu udasanzwe n'ukuri. Kubera ko Imana yo mu ijuru itakunze ko ibi mwanyifurije bimbaho, niyo mpamvu nagombaga gutanga imbabazi. Teteri wantwariraga noti Imana igakoresha Martin na mama we bakamfotorera izo yanditse nkiga ngatsinda. Ndabyibuka ndise. Teteri wanjugunyiraga inkweto mu musarani, Imana igakoresha Martin akangurira izindi. Uriya musarani wuzuyemo inkweto zawe. Uwo munsi sinsi ibishuri. Ni gute nabika inzika koko? Sha akacu koko uri muntu ki? Ndi umwana w'imfubyi Imana yakunze. Ariko izina rya nyogosenge ariwe mama wanjye urarizi? Ndarizi n'Uwineza. Sinabyarwa n'Uwineza na Munyaneza ariwe wari data. Nzarenge kuri ibyo mbika inzika. None se we aka wanyemerera ukampubera? Sinabyanga kuko nkuko nigeze kubikubwira ngo ufata nk'umuvandimwe wanjye. Wirira sha tete, ihangane wirira nuko ihangane shiri ihangane ihangane rwose reka kurira shaka. Ndakumva iyo nishinga cya papi cy'igicucu nkakumvira nkiga cyane ko wemeraga kunsobanurira amasomo yananiraga. Ubu nanjye mba ndi umuntu nk'abandi. Inzira muntu igira ibyayo kandi buri wese akagira uko ayoboriye bitewe n'amarangamutima ye n'uburyo yarezwe. Kuko areshejwe amafaranga, ngendereshwa kubaha umuntu yava akagera. Nigishwa ku isi kuyibamo ari ukwigengesera no kugirira neza uwo ari we wese uje akugana utarobanuye. Ayo ni amagambo nabwirwaga na mama wanjye akiriho. Iyo ngira amahirwe yo kuganira na masenge, wenda nanjye nari kumenya ubwenge. Ariko mama yambwiraga ko masenge atamukunda, bityo ko nagomba kubukunda. Umva nkubwire tete, mama wanjye twamubuze twese. Nzagaruka aha rero vuba nje kukwereka amafoto y'ubukwe bwanjye. Ubukwe bwawe? Ubukwe bwanjye na Martin. We na Marite se byari? Ibyo mwanyifurije ntabwo byakunze. Byose twarabimenye ko ari we na papa mwabikoraga tete. Kandi pole kuko Martin niwe wabwiye abashinzwe umutekano ko papa acuruza ibiyobyabwenge akanabinywa. Bamugezeho rero yashyirishijemo wowe pole pe. Nshatse papa iri ikigome bana yanjye. Yanganisha. Niyo mpamvu maze imyaka yose mfunze ataraje kunsura. None se tete, kuko wabonaga bikubitse ukagira ngo ni ukubera iki? Yari abizi ko ari bibi cyane, yari azi neza ingaruka zabyo maze gushyirishamo. Urafungwa waguma aho yigaramiye, ngira ngo hari bari hafi no kurangiza kaminuza. Ego umugome we, kuko ni uguhitamo inshuti mbi nke. Umusore w'umugome. Ariko aka ntacyo utari warambwiye sha. Nubwo wari umwana kuri njye byose wari warabimbwiye. Nakundi. None se we arame mama wanjye ameze ate? Araho.
ejo ndi yavuye mu bitaro nubwo yahinamiranye icyo cyose cyo hepfo umunwa nawe warakebanye byose byari byateguriwe nde akacu sha ruboneka byose yarabimbwiye n'abavandimwe banjye baransuye iyo murebye wamusunika mu kagare nibuka mbwira ko ntacyo nzavamo ko ntacyo nzimarira ko nzapfa ntacyo ngize none reba ni wowe ugize icyo ugera gusa ibyo ntacyo ntibivuze ko ntamubabariye naramubabariye rwose sha uri mfuraka Ihangane, ndabizi ko nkugora Daniel. None se nkubonye yabuze icyo gutya kuko. Sinakubwiye ngo nubishaka nta muntu ukuri hafi, ujye ukomanga ku rugi. Nakomanje abura umuntu uje. Ndihangana biranga nyine bigenda gutyo. Tekereza iyo haza umwana agasanga wikoreyeho ibintu nk'ibi koko. Ntacyo navuga. Ego nawe uragenda ugahera uzi ko wansize nta muntu wo kunyitaho. Amahane yawe siyo yatumye wirukana umukozi nawe nagushakiye ngo aguhore iruhande. Yaransuzuguye kandi urabizi nanga agasuzuguro. Nuko rero sinzareka akazi ngo nze kukwirirwa iruhande. Mfite akazi kenshi. Ikindi ngomba gutegura ubukwe bw'umwana Kanaku. Ugomba kumenya ko ubuzima bwawe bwahindutse. Ukubaha abantu bose kuko ni wowe bakeneye kuruta uko bagukeneye ariko ntubifate nabi cyangwa ngo ubyite kugucyurira nawe urabize ukomeza uko ko ari wowe ukeneye abantu ndabizi ko ntikuraho nicaye ndabizi rwose ko nahinamiranye aha ibyo rwose ni wowe ubyivugiye ubyivugire rwose ntabyo mvuze ubukwe bwashushe umwana wanjye arabororera mu nyururu nanjye mbororaho nicaye mu kagare ibaza impamvu ari imwe muri mu bibazo nyine ni ubugome bwanyu mwembi ntugire ngo ngingire imbabazi nk'akacu wababariye ubimenye ko nta kubabarira ndabizi ko nibyo nkora ari ukubura kugira ubundi wakankuyeho umva njye sindi umwicanyi nkawe Kanaku utara gufatiyeho isomo ry'ubugoma zongera tegura igikorwa kibi kubona ugambirira guhitana umwana ku munsi mukuru we koko ese ni umugome Dani ni ukuri uko ndibukaga ijisho rya mushiki wawe yandebye umunsi ujya kumunyereka numvaga umujinya mwinshi cyane hanyuma se ko mushiki wanjye atarakiriho kuki waganjwe n'inzika ukamubabariza umwana kugeza ubwo ushaka no kumuhitana nako hari undi shari nabonaga uko atsinda mu ishuri wanjye byaramunaniye nako mpumva ngize akantu ako kantu utigeze utsinda ukamutoteza ukampora mu matwi nta kumva ugaca mu mukobwa wawe ako kantu ni kantu nyabage kakurushije imbaraga rero nanjye narabyishyuye Doni wirengagije kuri munsi y'ijoro Kanaku wagize ngo warashyikire cyangwa wageze iyo ujya wiyibagije ko nawe ukiri mu rugendo rw'ubuzima nk'abandi bose ubabaza umwana w'imfubyi Daniel wambariye ko ukomeza ukunguka ibibazo mfite bimpagije kuba byonyine ubabajwe n'uko turi mu myiteguro y'ubukwe bwe ni ikigaragaza ko utamwishimiye Kanakureka nkubwire ubambisi nta kuri wa mubyeyi we agenda gahoro gahoro kuko ubunyerera abandi bahura nabwo nawe burakureba umuntu ni nkundi ntacyo uburusha wahuye n'ibibazo uyu munsi ubu ukwiye kubaha buri wese ugafasha buri wese kuko isi ntibitworoheye twese ni nayo mpamvu ngufasha nubwo ibyakubayeho hari umutego wateze undi ukagushibukana ariko ibi byago urimo byangurira ntabihamagaye ngaho rekera ukunjira ngo igikwasunyutsa ko nicaye mu kagare inzira umutego nateze nkawugamo nkaho mbiyobewe rero ni wowe wabyitaye ubu se ndavuga ntyansetse uyu muntu uhengamye se niho nari nsanganywe nanjye aho ndahanda byicuza nubwo ntasubiza ibihe nyuma ngo nirinde guhemuka muri iki gice cya kabiri cy'umukino ubambisi ntakurura wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo akacu mwakiniwe na Iranzi Denise Uwizeye mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Daniel mwakiniwe na Mukeshimana Musa
Kanakuze mwakinuwe na Nyirarukundo Beatrice, Ivete mwakinuwe na Irasubiza Mukere Nestine, Ruboneka mwakinuwe na Nitegeka Graciane, Marte mwakinuwe na Ndayambaje Jimmy, Teteri mwakinuwe na Mugeni Eme, Papi mwakinuwe na Twagira Evariste, Madina mwakinuwe na Gasibire Antoinette, naho uwabakiniye Mukatetero ni Mukamusoni Josephine. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.